Baraje bamushuke wallahi. Icyizere cyo mugomba kukigira. Nyine wowe urumva, wowe uri umu acteur witabiriye irushanwa. Icyizere duhaye Abanyarwanda dufite imbaraga. Dufite imbaraga. Ejo twizere umwanya wa kangahe? Umwanya wa mbere. Abanyarwanda twigirira icyizere. Cyane. Abanyarwanda twigirira icyizere, nta n'umuntu utazigirira icyizere. Rero iyo wumva wifitiye icyizere, ugomba gukora buri kimwe cyose kikagenda neza, nuko ugomba kujya kandi mu Rwanda n'umutekano. You already know wagwan, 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 my people from outside the country, from here to country. Umva, turi muri Tour du Rwanda ubu ngubu, ndabashuje Abanyarwanda, ndishimye, murabibona. Ubu ngubu dufite Haleluya Joseph mushyashya ugiye gutsindira Tour du Rwanda. Mumeze mute hakurya mu duce dutandukanye tw'igihugu cy'u Rwanda, mu ntara zitandukanye, mu mahanga, ahantu hose, muri Amerika, abantu bari mu Bufaransa, abantu batonye Tour de France, mumeze mute? Mumeze mute? Murashimana. Karibu mu misusu muri Tour du Rwanda. Murakoze cyane kabisa. Mumeze ute? Meze fresh. Are you feeling good? I'm good. Man, ko munabizi I ibyuya. can't plan. Uyu munsi Ntabwo wakoze? Uyu munsi ntabwo nakoze. Abana nzakora ko nanjye ntabwo nakoze imyitozo. Ahubwo ikibazo cyagiye kigaragara mu bafana nuko kugeza kano kanya ikintu cyitwa abafana, abafana tugomba kureba umukino ukuntu uri kugenda. Tugomba kureba umukino ukuntu uri kugenda. Tukaza ntituze guteza akavuyo, ntituze guteza akavuyo, ntituze no guteza impanuka, tukareba umukino neza. Aho kugira ngo hariho protection z'ibyuma, ntituze gusunikana cyangwa se ngo haze kubaho Agira umuntu ubanga. Hagira umuntu ubangama. Ni ukuvuga ngo umutekano ugomba kuba uri wose, discipline kuri twebwe ngira ngo iratureba, kandi tugakurikirana umukino neza, ukaza kurangira neza hatagize umuntu uducishamo ijisho umukino. Naho ubundi ku kijyanye n'Abanyarwanda ho étape turaza kuyegukana, turaza kuyegukana kabisa. Cyane kabisa. Biragaragara, ariko biri aho na Polisi y'u Rwanda bidufashijemo ku kijyanye n'umutekano. Umutekano Tubanje gushimira ni Polisi wose y'u kabisa. Rwanda, umutekano ni wose kabisa, imihanda yose. Umva, abantu batari mu Rwanda, bari mu mahanga, mwumve ko hano ewana Tour du Rwanda iraryoshye kabisa. Kabisa. Ndakubona rero n'icyapa cya Rujama Phone Shop. Ewana n'akagare. N'akagare kabisa, ngira ngo muri kubibona. Récupération uri kuyikura hehe? Imbaraga uri kuzikura hehe zo kumva nyine wagera muri Tour du Rwanda? Abanyarwanda twigirira icyizere. Cyane. Abanyarwanda twigirira icyizere, nta n'umuntu utazigirira icyizere. Rero iyo wumva wifitiye icyizere, ugomba gukora buri kimwe cyose kikagenda neza, nuko ugomba kujya kandi mu Rwanda n'umutekano, mu Rwanda n'umutekano, buri muntu wese abaho uko abishaka, agakora icyo ashaka. Agakora icyo ashaka, ntago ngira ngo muri kubibona. Amagare. Amagare gutambuka. Ari gutambuka. Buriya nanjye ejo muzaba muri kumbona. Icya mbere ni uko nyine icya mbere ni uko ari ukwigirira icyizere. Icya mbere ni uko ari ukwigirira icyizere kandi ibintu bikagenda neza. Kabisa. Uratanga ikihe cyizere rero nk'umuntu ugiye kwitabira irushanwa rya Tour du Rwanda? Abanyarwanda dusigarane ikihe cyizere? Icyizere cyo mugomba kukigira. Nyine wowe urumva, wowe uri umu acteur witabiriye irushanwa. Icyizere duhaye Abanyarwanda dufite imbaraga. Dufite imbaraga. Ejo twizere umwanya wa kangahe? Umwanya wa mbere. Twizere umwanya wa mbere. Umwanya wa mbere kabisa. Mitsutsu muri Tour du Rwanda aratwara umwanya wa mbere ejo. Tubifashije Mitsutsu muri Tour du Rwanda aratwara umwanya wa mbere ejo. Ni ukuvuga ngo bakoresheje agasana Sana Energy. Energy drink. Nuko ntako mfite aha ngaha, bankaberetse, ariko wakoresha agasana energy drink, Rujama akaba ari inyuma yawe, Rujama Phone Shop, ewana. Gutsinda ni ngombwa. Gutsinda ni ngombwa. Ewana. Hari abantu rero bari hano, urumva, baje kureba Tour du Rwanda. Urumva? Murera, murera. Urumva, abantu bari hano baje kwitabira Tour du Rwanda, urumva? Ariko ugasanga nk'umuntu ntabwo ari kubasha gufata ishusho neza. Mugira inama, umwereke n'icyapa. Mubwire n'ukuntu bimeze kugira ngo abone telefone ize yo kubasha gufata n'amashusho ya Tour du Rwanda iminsi 7 igiye Ni gutambuka. ukuvuga ngo kugira ngo ubashe gufata amashusho neza ya Tour du Rwanda, ni uko ugomba kuba warafollowinze Rujama Phones Shop, warakoze buri kimwe cyose kuri Rujama Phones Shop. Yaba telefone, yaba accessoire yose, yaba kuri babandi barangura, Rujama Phones Shop arabigukorera, ugatunga telefone ifata amashusho neza. Wowe mufollowing, umuhamagare kuri iyi nimero iri hano kuri kano kapa, ubundi ibintu byawe biraza kugenda neza. Ewana. Ubu tugiye mu muhanda sasa. Tujya mu muhanda, ariko ikintu nshaka kubwira abafana bari na hano, turebe tudateza umutekano muke, sibyo? Turebe amashusho, turebe amagare, dore n'ubwo bari gucaho, ku buryo amagare agomba kurangira neza, nta kibazo, nta n'umuntu ugize ikibazo, sibyo? Niba ari ugukurikirana igare, ni ugukurikirana igare, ntago ari ugufata ngo usunike mugenzi wawe, usunike biriya protection badushyiriyeho, uteze umutekano muke, sibyo? Wowe icyo ugomba gukora, hagarara nka bariya basaza bari hariya hejuru, murebe igare rigende neza. Hanyuma ngira ngo amagare aramara iminsi Amara iminsi 7. Iminsi 7. Umunsi wa mbere. Turi ku munsi wa mbere. Harabura iminsi 6. Ejo muzaba mumbona ku mwanya wa mbere imbere. Ewa. Imbere cyane. Ariko umutekano wose tugira uwacu, sibyo? Umutekano tuwugire uwande? Wacu. Umutekano tuwugire uwacu, sibyo? Murakoze cyane. Noneho reka tujye kureba amagare. Twagiye. Hanyuma ejo abantu muramumbona Rujama Phone Shop imbere cyangwa hano inyuma n'agasana ka energy drink. Dukubite nk'abantu b'abafana, dukubite akantu keza nk'abantu b'abafana, dukubite akantu keza cyane bya danger. Banywa iki? Nk'abantu b'abafana bagufana, dore nk'akantu ka music k'agafana. Vuga mu Kinyarwanda umusa. Nk'abantu b'abafana, dukubite akantu keza k'agahiti. Cyangwa nuko ari kure, ntabwo ndi kukumva neza. Nk'abantu b'abafana, dukubite akantu katuryohera. Yego. Mitsutsu, wowe dukubitiraho akantu nyine kadusetsa nyine, nk'abantu ba hano nyine Nyanza nyine, kadusetsa. Bakaba Abanyarwanda ejo bazagushyigikira. Levité de travail sem défense akoneshere de la force assise, sibyo? Ngira ngo uri umuntu wize, eh? Vuga mu Kinyarwanda. Ntabwo wize. Sawa, murakoze. Fresh, fresh. Umutekano tuwugire, umutekano tuwugire. Murakoze cyane. Banyarwanda, twagiye muri Tour du Rwanda. Kamera yawe iri heze? Sinababwiye tujye kureba amagare, sibyo? Umutekano muwugire uwanyu, sibyo? Nta muntu muhungabanya, sibyo? Eh? Nta kibazo. Mitsu, ubwo imyitozo yawe rero uyisubikirije ahangaha? Nyisubikishe. Uracyakomeje? Ubu ngenda cyakomeje. Ugiye kuri stade aho umukino uri buze kurangirira? Ubu kugira ngiye ngo umenye kujya gahunda y'ejo. Kugira ngo menye gahunda y'ejo, kuko bampanze muri timu y'ejo. Iyo bampanze muri timu y'ejo, njye nawe urumva ntabwo nari buze kuba nkora imyitozo, kandi habayeho ikibazo cy'uko nigeze nkora imyitozo, kandi nta nubwo nari ndi mu Rwanda. Ntabwo nari ndi mu Rwanda. Ngera hano rero amagare yatangiye. Ubu ngubu ngiye kwa Rujama Phones Shop. Ubu yamaze kumbonera imyenda. Yamaze kumbonera imyenda y'intuza. Umwenda w'umuhondo ejo uzaba wambaye kabisa. Ejo nzaba nwambaye. Ngaho mutange inzira, uri kumva? Ubu Rujama yamaze kumbonera imyenda. Yamaze kunkurira akagare keza cyane ko naje nsanga yarakaguze. Akagare ni sawa kabisa. Gafite ibiro bingahe? Aka ngaka gafite ikiro 1 n'amagarama 66 n'amatiyerisi 785. Karihuta kabisa. Karihuta. Waduhaye natwe tugatwaraho. Karihuta kabisa. Nanjye bakafotora nkariho. Ubwo njyewe wenda ninza kuba nambaye imyenda, ndaza kuba mbabwira imyenda agaciro kayo, imyenda yaguze, uri kumva? Amatsutsu ku igare. Uburyo ingana, sibyo? Tugende hariya mbanze mbereka ka gasana. Kwereke Sana Energy iri gukora umuti. Ewana Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, mwibuke mugure iyi drink mu ma supermarket ahantu hose. Njyewe ibanga ndi gukoresha, imbere ya kamera wowe. Ibanga ndibuze gukoresha, vaho, ibanga ndibuze gukoresha nuko ndibuze kunywa kuri kino kinyobwa cya Sana Energy Drink. Ugakora akazi ubundi. Ubundi ntabwo ushobora. Nta muntu uri bugusiga. Nta muntu wansiga. Ngira ngo mwabibonye wenda ku bantu babikurikiranye. Abazungu twatangiranye imyitozo twavanye muri Korea y'Amajyaruguru n'iy'Amajyepfo. Mwakoranye tour buriya? Twakoranye tour, twanayikoranye no mu Rwanda. Ni abashuti banjye rero bariya mwabonye. Umwe yitwa Louis, undi yitwa Garu, undi yitwa Seba. Rero ni abashuti banjye cyane bahara muri Wabonye gute? Korea. Nicyo bavugaho, bafite igihaha kimeze gute? Ese urabona? Nka Seba ni umuhanga. Nka Seba ni umuhanga. Nawe ubonye bawugusigagaho gatoya. Bansigagaho gatera kubera ko nari imyitozo. Umwana wo mu Rwanda buriya wakuriye mu Rwanda muri iyi misozi 1000, nta kintu waza umbwira. Mfasha mikoro. Ufite impfundiko. Ni izina ry'Imana, koraho wumve, koraho wumve. Nazamutse hano ku Irebero ndabata, nazamutse hano ku Irebero ndabata. Twazamutse Miduha. Rahima araza kutunyurizamo ayo mashusho. Twamanutse Miduha, ndabakubitira, ambwira ati abana bo mu Rwanda bararenze. Urumva? Ejo rero urabotsa igitutu. Ejo ndabutse igitutu. Ngira ngo iyi Tour du Rwanda nibwo bwa mbere ibaye muri Afurika, Muri Afurika, yego. none ikabera no mu gihugu cy'u Rwanda. Bivuze ngo mu Rwanda ni Ni amahoro. ishema, ni Mu Rwanda ishema ni ishema, ni ishema ryacu. Dushimire His Excellence Paul Kagame udukorera bino bikorwa byose Ya, asalu. bigenda bitandukanye kabisa. Naho ubundi ibi ngibi rwose, njyewe Tour du Rwanda guhereje étape ya mbere mu kirere, nakoresheje Sana Energy Hari Drink. itandukaniro rero riri hagati ya Tour du Rwanda yari isanzwe, uretse gatoya hari itandukaniro. Mwihangane gato, mwihangane gato. Hari itandukaniro riri hagati ya Tour du Rwanda na Tour du Monde. Iyi ngiyi kubera ko iri international, iyi ngiyi yitwa Tour du Monde. Iyi ni Tour du Monde. Ni ubwa mbere baye mu Rwanda. Ni ubwa mbere, ni ubwa mbere kabisa. Ni iki rero wabwira Umunyarwanda uri nko mu mahanga, umuntu wibera nko muri Amerika? Hari abantu bazi ngo mu Rwanda Abantu bitwa ba Yago bibera nko mu Bugande badahari ngo barebe Tour du Rwanda. N'izina ry'Imana, ndakubwiza ukuri. Yago. Umva, buretse gato. Yago Bondat. Oya, njyewe reka nkubwize ukuri. Uri kumva? Ni ukuvuga ngo u Rwanda rutandukanye n'ibindi bihugu. U Rwanda ni umutekano, ntiwabona umuntu wahohoteye undi, ntiwabona umuntu wabangamiye undi. Ngira ngo wabonye abantu buzuye ku muhanda, sibyo? Yego. Niba Rujama ashobora gutuma ibintu bikaza bikagera mu Rwanda amahoro, akabiranguza Abanyarwanda bivuye China, bivuye China, bivuye Dubai, bikagera mu Rwanda amahoro, akagenda akabizana akabishyira hariya, akantumiriza igare ryiza nk'iri ngiri rifite ikiro n'amaseresi 76 n'amayero 40. Nako kagufuri. Nako n'amagarama 60. Uri kumva, uyu ni umufana wa Rayon Sport. Uri kumva, uyu ni umufana wa akira ngo Gasana. Uyu ni umufana wa Rayon Sport, agafana, uri kumva, afite umutekano, yego. Sibyo? Gira imbere ya kamera bakureba beza. Uyu ni umufana wa Rayon Sport, uri kumva? Turi kunywa mayo na Kasana. Nanjye reka mbanze nyine. Yego, urumva? Mbanze numve ukuntu kaba kanaryoshye. Mwegeze mikoro. Urumva? Utubwire n'ukuntu kameze. Urumva ari za Super Dip bavuga? Mbega akantu karyoshye! Urumva iyi ari Super Dip. Katera n'akanyabugabo, katera n'akanyabugabo. Abandi bavuga ngo ni Super Dip, baribeshya. Baribeshya cyane kabisa. Baribeshya. Karyoshye kubi. Niba wasize abazungu nabonye ari batatu. Njye nabataye, nabanikiriye. Bataye. Nabasize. Harimo akabaraga ka Sana Energy. Nta kindi kintu mbikesha. Abashije gufana gusoma n'umufana wa Rayon. Bavuze muri vuvuzela ko bitandukanye. Sana Energy. Iyi ni Sana Energy Drink. Bo rero njye reka mbashimire wenda kuba ubwo ngiye gukorera tour hariya kuri stade. Ubu niho ngiye gufata imyenda mu mujyi, imyenda Rujama Rujama yankuriye muri. Muri Suwede, ni imyenda yo muri Suwede ikoresha muri Suwede. Ubu niyo ngiye kwambara, nkuremo iyi ngiyi, noneho ya Mitsutsu nambare iyo muri siporo nzakoresha ejo muri Tour du Rwanda kapitale. Kira. Ubu niyo ngiye kuzana. Reka dutegereze Tour du Rwanda y'ejo rero ubwo. Banyarwanda, Banyarwandakazi rero, mukomeze mufollowinge imbuga za Mitsutsu Empire, mufollowinge Rujama Phone Shop. Umuntu utarafollowinga Rujama Phone Shop, niba uri Umunyarwanda ukaba utarafollowinga Rujama Phone Shop, waragoswe. Ahasigaye ni ahejo, turagenda tubagezaho umunsi ku wundi, umunsi ku wundi, umunsi ku wundi, turagenda tubera uko bimeze, uko Tour du Rwanda igenda. Murakoze cyane.